Ikipe nshya kuri wowe ku ruhande rwawe ni zene gufite mu ikipe ya Gicumbi ese icyemezo cyo kugana Gicumbi gifashe murakoze mbere na mbere nibyo koko ubu ngubu ndi umukinnyi wa Gicumbi FC icyemezo nagifashe bitewe n'uko ntabwo ndiyemo umwaka ushize ntabwo nigeze ngira amahirwe yo kugaragara neza muri shampiyona niyo mpamvu nashatse kugira ngo mbanze mere hasi washatse guhera hasi mu ikipe ya Gicumbi ingamba muri Gicumbi ese Gicumbi yaguye amasezerano y'imyaka ingahe niba narashimye ariko amasezerano yanjye n'ibanga ryanjye n'abayobozi ubwo nibamo uburenganzira njye nzabibabwira amasezerano yasinye ariko ngo umukinnyi wa Gicumbi FC ingamba muri Gicumbi ngamba hari ingamba nasanze bafite hari zo nanjye mfite n'umukinnyi numvishe ingamba bafite nanjye nk'umukinnyi hari izo zamfasha kugera ku ntego dushaka kugeraho mu ntego z'ikipe ya Gicumbi harimo kuza amakipe atandatu ya mbere kugira ngo nibyo ubuyobozi bw'itangazamakuru ko byifuza kugeraho ese wowe nk'umukinnyi unarebye ikipe mufite kugeza kuri ubu ngubu ni ibintu bishoboka birashoboka kuko umupira ibintu byose birashoboka birashoboka cyane mu mupira hari n'igihe intego bafite yarengaho bakava kuri iyo ntego bari bafite bakarenzaho cyangwa ariko mu mupira nzi ko ibintu byose bishoboka n'umuntu ukina umuntu wiziberamo cyane cyane intego bafite imana nidufasha tukagumana groupe tugagumana komite yacu ndibaza ko ntabwo ubuzima tuzayigeraho tubwire warumaze iminsi mike cyangwa se mu mezi ashize wakoresheje imyitozo mu ikipe ya Rayon Sports abantu banumvaga ko bishobora kurangira basinye muri Rayon Sports hari ibiganiro ugeze ugirana nayo ese niba byarabayeho byaje kurangira gute ugiye mu ikipe ya Gicumbi byabayeho ariko ntabwo njye ku giti cyanjye aribyo nifuzaga gusa no kubona nk'ikipe nka Rayon Sports ni ikipe yari nkuru ku giti cyanjye nk'umuntu wari umaze igihe ntagaragara kandi muziki ifite amashuro menshi ushaka kujyamo ku giti cyanjye navuze ko bamu umwanya babanza kongera ngo niyitaho ariyo mpamvu nahise mugera muri Gicumbi tubwire noneho dusoza ku buzima muri Gicumbi ugereranyije n'ahandi wabaye muri Gicumbi ubuzima bumeze bute ku ruhande rwawe binajyanye n'intego zawe wihaye urabona uzazigeraho ku ruhande rwanjye muri Gicumbi nta kibazo na kimwe ubuzima ni bwiza bw'andi makipe ariko kimwe bitandukaniyeho hari kirima nziza aho ntabwo byumva ngo hazi byaho hari kirima arangwa ameze nk'ahandi nagiye mba ariko hose hari heza no muri Gicumbi ni heza Robert yashyize igihe utari ku rwego wari uriho kuri ubu ngubu wihaye igihe kingana gute kugira ngo Robert nyawe Robert wakinnye igikombe cy'isi mu batanye imyaka 17 abe yagarutse ku rwego wenda Imana nibishaka ino sezo tuzaba turi kumwe namwe Gicumbi n'abandi bose bazababireba ndibaza ko Imana izabifata kuko nanjye mfite intego y'uko uyu mwaka nshaka kongera kugaragariza Abanyarwanda ko dushoboye.